Arachegeranya ariko hagati aho ngaho desempengura hagira uyu munsi darling club motema pembe ije gukina na Kigali ije gukina na Kigali kandi ntago matubwiye ejo Kigali ice Kigali nyagira vision byari meze ati antarari kwari turi kumwe na Faust ni nko kurya zingaro rwose matche bari bari nashaka kuvuga ko biroroha cyane antanabonye itinyo kubi no mukecho ntago munanira antanabonye itinyo kubi para para matche zingari rakomera cyane kunywa jimyembe se twageze ahantu turarambye jimyembe ndayikunda cyane uko bikirishaga wabonaga ari bikivu jimyembe inyange ndayimeje n'abana bafite umubiri urudiriga z'umubiri ntibatera mwizamu none subwo ntibarimo kuyobya Eric akagira mu kipe ari na Rome Foster nanjye rwose ariko akatahera ku aplica system yari ya hari ariko sinyamashe kipe yabanje mu nihe hasi Kigali izamu fiakri kabiri rugira yabo Hassan gatatu hari Christian we wabanje maza gusimburwa na Mukonya rugira yabo nawe yaje guha umwanya Rukundo Dennis uvuye mu Mavubi mutima wa defense yari Rugwiro na Bishira Latif baje gusimburwa mu gice cya kabiri na Lamine Moro giye ku bwanje nako bazisimbuza ku bwanje nashira Lamine Moro yinjiranamo na Mosi Rurangwa Mosi buri gihe niko ari kasi eh bafite babiri babiri ashaka gukora partnership zawe n'ari bamenyeranye bakavuga ko amahirwe menshi muri champion iya Lamine Moro na Mosi ari shaka kuzana nanjye niyo nabonye rwose kuko mushi ikintu match agasubije bitwaye uko bishira yitwaye ariko mu gihe Lamine Moro ataraza umuvuduko n'umunyobye n'ukuri none munyobye giye cyo nemera mu champion ni Lamine Moro na Rugwiro ariko mu gihe Lamine Moro ataraza munyumve neza ubwo kazungu na ese mwumva kuri Mosi ubwo agiye kugendera ku ndeshyo nayo wayivuga na musubwo kazungu na ese mwumva tayari indeshyo atafurisha nanta urumva bahurira mu kirere Dickson Job kafata boko simwemera uyu munsi kandi yatanze atatu ejo bundi kwa Bene Lamine Moro ataraza gire niwe wamushyire abakina na Rugwiro kuko barakinanye kuri ejo bundi minota ya nyuma kuri gasoki kuko uyu mukasera kina neza muri aka bishira nta kiruka bishira nta kiruka oya bishira we mwira bishira ibyo kuri bishira byabaye ibindi bintu umukinane na Rugwiro kugeza igihe Lamine Moro azaza hagati hari Piero udahinduka nkuko bisanzwe Piero kama kawaida yo kumenya ngo arakinana nande Piero match zose sa Kigali maze gukina zose yabanje gukorwa nizagishuta kabisa abanza mu 90 ntakorwa ni uwo muntu umukini ubakiweho rero ni bango ni umukini cyane wa mwaka yamaze nawe adakina arimo kubishyura kuko isezo arimo nyishyu uyu mwaka wo kubise ameze gutya kazungu Piero arangije sezo ameze gutya yaza bahagaze kuri 30 kugira ngo ngire umunsi nyishyu form ariho izi form ariho azirangije shampiyona aye Kigali ari imukeneye kandi ari mu ndi ari imukeneye ni 30 cye 40 kakure Mugeni Fabrice bari bari kumwe hanyuma Andrew Butera uryoshye cyane ameze neza nemera ko ari ukwire kubanzamo ejo ntago yakinye neza ariko Jamii ya chini neza kuri vizi changu ni suzuki hasi te mipira changu te yemo changu apinze vizi ariko utera unge aze jarari hasi utera muri yo misi murebe pasa tanga ntago ntago kuri yasi atanga kuri mu mande ajeri imbere za mari kona yo gutsinda imipira mu mande we apanura mu mande eh upanuri imipira nkinga uzare utera mipira uzare mipira tarabe wavuze ko cyabarara y'Imana pase oya hashire mu cyameze neza ko bwanje abo batatu ni bakwiye kubanza mu cyameze neza iyo mediane ni Andrew Butera ngo rameze neza oya Foster ari kuri abuza mu cyo jo ari hasi cyane bari akusuma na bahasi ko mu kinyo ari hasi Butera kandi basimuze mu kandi apanga ni mipira aravuze ngo mwamukuyemo amikino y'ishuti mu mediateri bose bakinyeje bo bahisigare n'abasimbuye Butera ni waruri hasi ubwo ashaka kuzana mu haruna oya ntabwo nshaka runda ntabwo nshaka kuvuga runda ubwo ni ubwo ni ushaka gutera ndamukunda cyane kazu izi kwaza umupira ari kejo ari umupira ari hasi cyane ayo mashyiga atatu niyo nemera nanjye nuko keretse ni ari ibindi niyo nemera sefa ya gatanda turabikubwiye haba kuri desempe bazamushyiramo byanga tubibone oya kuri desempe nabo ngabo kuri desempe bazamushyiramo byanga kuri desempe nabo na champion abaho umwanya butera nabo akina kangaye desempe akina kangaye na ba technicien bose yere ke shimana azabashyiramo byanga tubibone Piero azakina kakure muraho muraho batatu yakina ategereza yakura munde narwane no kugira ngo ba confirme nono sefu niyo nimero 6 wa mbere mu gihugu mu banyamahanga n'abanyarwanda kandi Piero hari inde Piero bagi warera umuntu agera umuntu agera Piero kina umuntu mansara kina umuntu mansara kina umuntu kandi gukina 6 kakure mu byitonde kakura gakina oya ndiye n'abantu batatu wabimenye ejo bundi kuri gasoko bari bahagaze gute kutwe duhari Piero muri rekina
Но кто не кишари? Байингана, аша кабайингана. Уша гуякини, мужини кини. Мунтара гуякини, шаса. Чанго сухади. Мама Анилизе, уритаян. Увавит кабара кери. Мама Анилиза гомба кубара. Кабара кери нумфана кери. Алимедаво кубарджан. Назасигар. Умедемократе чиево гомба кубарджан. Амед. Амеди. Агомба кубаю яба чиево. Kujana na kujana sigari. Abazari chizari sigari. Ndere bire meri urame. Aubu yubu kachuvena. Inde, presidente. Abaju venari, abugomba kuba. Uramenye uramenye, uramenye. Ariko abafana bari tayari bifite amafaranga yabo. Habyo kuba ngo fana ngo kiyobini. Ah ah. Niba ruwapere ifite amafaranga ye. Ngo ni umunyarwanda wese. Munshire ku rutonde. Umunyarwanda wese ufite yacu. Kiyovu uyafite, wamukura uyafite. Pare pare. Arabate ni umunyende. Ufite akabage kimwe bakurura. Bafashe cyemezo cyo gutwara abantu barenga ijana. Fosta ya bage bakurura ku kibuga cy'indege tari ngo yamaze Fosta bari kumwe impapuro ntarazicaho ubwo rero abantu biyandikira ihaguruka kwa gatatu barahamagara ndeka zo bagana ayi sigari ihaguruka kwa gatatu Fosta yo kwa gatatu nabaje bambwira ko ari bayingana Fosta afite bage Fosta ya bage bakurura niza abantu bakijaye urayifite umva watubyaye umva eza bage bakurura Saddam singomba bacuruzi gusa ndamanuka ni bage itaragaragara numukozi uyu munsi ufite kiruhuko urajyana umva Saddam Fosti bagi taragaragara. Urajyana mu nkweto zicana. Umva. Arambe ishati ya shashaji. Numukozi ufite ikiruhuko ubasha kubona ikiruhuko. Kugenda ni kwa gatatu kugaruka ni kwa mbere. Ufite amafaranga ye. Kuko Rwanda ni kwa mbere ni kwa gatatu. Ijya Kinshasa se? Ijya zakira Kinshasa niyo maci zabera? Kinshasa kazaryama iminsi myinshi. Mugini kini. Tari sana. So kwa gatatu kwa mbere. Bahite bagaruka. Ubaita baga. Ese gari subwo sibi. Ubwire iminsi yo gutembera Kinshasa. Ubwire Cedra gutize bag. Kandi kindi. Ubwire Cedra gutize bag. Ubwira ngo ndamanuka ni bag. Guhaguruka hano ni mu gitondo 0 km. Ni mu gitondo saa 3.
nende ndege mashaka igenda izuba ryaka sasa ni gice wiyandikije kuri match ejo ko mbona kuginyanza bisaba kuyandikisha muri groupe sine bashizemo nimugoroba ejo rayoni ugomba kogezera urayogezana nyanza irajojo gushireho nta kibazo ndamubwira rayoni nyanza kwanayigezeho rega yes kigali nakwitinda yuyo yari match ya gishuti irimo irategura desem ariko desem shabaranga atsinda bitatu byi nta nakimwe ejo ejo nakimwe ramazani bibiri simbi kubwiye rama yateretsemo bibiri none siko wambwiye ngo shabaranga atsinda bibiri yanyu kare uwo ninde wabikubwiye azifire ninde akubwiye Indi machose yakuyobeje uwo ni yarahari yakirutse harakibura yarakibuze yarakibuze nibyo yemeruka rama ashyizemo bibiri atarambira ati rawari bitatu bibi bya nyuma rero sinzi wabitsinze ninde biramahira bebe yashyizemo na Robert Saba mzee wa kazi na Robert Saba niyo mpamvu ayisigaye nemera kwikomeye uyu munsi niyo ndabwiye ni rwa Bedirwa Travail Abed ari hanze ni umusimbura sigafite umwuka rawari arasimbura nako ntuza arasimbura Saba Robert mwenyebutse ndukomeye uri hanze baba ataka haruna niyo nzima haruna niyo nzima babana babiri babasogi bavuye muri gasogi babaraho nabo bazengeya ubwo gutebratizwa inyobyo ariko ndeko y'inkore chikosa ejo ndeko abasimbura ni batatu ndekwe abasimbura ni batatu ni haruna niyo nzima Saba Robert na Biramahira Bedi